Iki ni ikimenyetso. Uwageza ku musaraba. Uwageza kuki? Uwageza kuki? Imana iraturitse ikintu. Ayiwanga Imana. Gabariya nanjye bari kuzamfasha. Abari kuzandengera nimura n'ibigeragezo. Abari kuzabana nanjye nimura n'ibingoye. Hallelujah. Karabaye we karabaye magamba shizivuga we karabaye we aiwe karabaye we aiwe karabaye karabaye we karabaye we magamba shizivuga we karabaye we aiwe karabaye we oya karabaye karabaye we karabaye magamba shizivuga we karabaye we aiwe karabaye we oh karabaye karabaye we karabaye magamba shizivuga we karabaye aiwe ikiganza umuntu mwicaranye umubwirire ngo umukino uratangiye umukino uratangiye igihe tugezemo n'ibice gukina kandi nakambabwira iyo amakipe ari mu kibuga harimo igomba gutsinda n'igomba gutsinda niba wumva ugiye kujya mu kipe rero witara gutsinda no kugira gutsinda onyera cyane haleluya ndashaka kugira ngo nkubitangazo rivuga ngo uyu munsi ikipe uri gukiniramo nangwa se ikipe yawe imana iyo gutsinda ariko icyo nshatse kubabwira sha mureka duceze kamwe duceze duceze niba ari dombora ya soro tuyiceze niba uri muri yesu neza ku mama tubibyine haleluya haleluya ubundi yesu neza azaguhembera azagusanga tuvuga cyane ngo amena azaguhembera azagira gute igwa sha nyine hariho abahagaze baravuga amaradiyo karavuze umva shaba hano baravuze mu muhanda mu rusengero barumvise uzitwaza iki ko naje ndi mwarimu naje ndi iki twongere cyane haleluya twongere cyane haleluya amen shizi igihe kinini amariba yarakamye ndabafilisitiya nibo bayakamije uwiteka mana we w'amarari n'igomero hashize rero hashize igihe kinini aya mariba kandi abafilisitiya haleluya we uwiteka mana we marari n'igomero ayego we hashize igihe kinini amariba yarakamye n'abafilisitiya nibo bayakamije uwiteka mana we marari imigombero amariba hashize hararuye we ayo mariba kandi abafilisitiya uwiteka mana we hashize igihe iriba ryaba ryarakamye hashize igihe ibintu bitameze neza hashize igihe uri gucuruza bikanga hashize igihe iriba ryawe ryongera ribona amazi haleluya iriba ryawe ryongera ribona iki mbwira umuntu mwitsanya ngo iriba ryawe ribona amazi uzi gusoma neza ba bantu bose iyo byagenze gute nsomeraga
mana yanje twagiye usoma neza asome ibyahishuwe ibice nk'icumi ubundi twumve ijambo ry'Imana ibyahishuwe ibice n'icumi uradusomera aha umurongo wa cyenda yego ongera usome neza icyenda haravuze ngo aherako aravuga ati dore nzanywe no gukora ibyo ushaka nkuriraho ibya mbere kugira ngo nkomeze ibya kangahe bamutse ikiganza umuntu mwisaranye umubwira ngo yasagura amahirwe ya kabiri uyu munsi ku itariki enye ubwo ndagarutse imana iravuze ngo dore nzanywe no gukora ibyo ugira gute ushaka ikuriyeho ibya mbere kugira ngo ikomeze ibya kangahe kubera ko wari uri kujagajaga kubera ko wari uri kujagajaga umuyaga wari uri kukuzunguza wari uri gusinda utankoye utangiza gute ariko sha ikuriyeho ibya mbere kugira ngo ikomeze ibya kangahe mbabarira wongere mu iki mbabarira wongere mu ikiganza umwumva intambara ni amahirwe ya kabiri imana iguhaye cyangwa umaze igihe kirekire uri kubyina incuranya harera haleluya rimwe na rimwe avuga ko ureba ino ukareba ino tuvuga cyane ngo amena umugabo wamubaza igiceri cyo kuvomesha amazi hari data we harera haleluya uwa gatatu davi umugore niwe mubwiye ngo nampa amazi yo gukaraba uyu munsi si ku wa kabiri basi icyumweru nshya yabwira ngo nampa amazi yo gukaraba yabuze mu rugo hari harimo ka bubiri k'amazi ndabwira noneho tuvuga cyane ngo amena ndabwira noneho ntibaza nkaraba ati ntibishoboka ko abantu nkora kuvoma bazamu mufuka atanga nta makumyabiri yo kuvoma bagakiza gutema ntabwo wabyumva nihagararaho ndayiba amazi maze kuyiba ndayiyuhagira ndiruka agatansanga mu rugo agasanga n'umukarabe y'iki ama tuvuga cyane ngo amena cyangwa reka nkubwire nagendanye amarira ariko amarira navanye mu rugo ntabwo nageranye mu muhanda nageze ku muhanda imana inyereka ko iri kumwe nanjye mu gutaha irongera impasa amafaranga nagiye kubona mbona mobayiro mani yanjye mbona igiyeho amafaranga navuga nti mana we nibyo koko mvuye mu rugo n'umugore yaranyimye yo kugira gute ayo gukara haleluya haleluya ariko reka nkubwire ngo uko waje si kurataha imana iguha amahirwe ya kangahe amarira nazanye ari ku birenge byawe niba natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo ndataha bari bazi ko uzapfa bari bazi ko utagura n'inkweto nziza bari bazi ko n'agatenge utakaraba ariko ijambo riravuze ngo imana itanze amahirwe akaba ikuyeho imisambe kugira ngo ikomeze ibyo yakanga yambariza umuntu mwisaranye ibya mbere wari urimo neza Thank you.
ibyambere warurima nibihewe ibyambere warurima nibihewe badufotoreye umusonga wari wikoreye mari yavuze ngo iwukuyeho ahubwo ikomeje ibya kangahe ibya kabiri mari babikomeje tuvuga cyane ngo amenye wongere dutereke agatebe wiyicariye niba waravuganye n'imana niba hari icyo imana yakuvuzeho ije gukomeza icyo yagize gute icyo yakuvuzeho ndikwegereza ku musozo tereka agatebe ku irembo ugatereka ngo aho wiyicariye harebe hareruya bagiye kubunza ibyo bibanza sha ariko niwe bazaheraho sha umva sha bagiye kubunza aya matungo niwe baraza gushaka bagiye kugurisha imirimo yabo hasigaye bakubwira bati niba wari ubanza wayigura umukozi w'imana tuvuga cyane ngo amenye imana ikumbara amahirwe ya kabiri imana ikumbara amahirwe imana ikumbara amahirwe murayakeneye amahirwe murayakeneye rata murayakeneye rata imana ibambara amahirwe ya kabiri nimwakire ijambo ry'imana hano amaso yawe iki ni ikimenyetso uwageze ku musaraba uwageze kuki uwageze kuki imana iraturitse ikintu ayiwanga imana imana iraturitse ikintu yeye alelu reba aya maso yawe yahaye ku musaraba iki ni ikimenyetso yesa ugezeho ibyanze kwemera byagize gute byaremeye yesa ugezeho abari bayata agaciro barakabanye yesa ugezeho abagore babanye ijambo yesa ugezeho
Mana turagushimiye uri umukozi w'umuhanga, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Urakomeye nawe wagoye imigambi yawe. Aba babyeyi bakeneye amahirwe ya kabiri, aba bakobwa bakeneye amahirwe ya kabiri, abagabo bakeneye amahirwe ya kabiri, gurupe batabazi dukeneye amahirwe ya kabiri. Wongera uduturemo amahirwe. Ngo wageze ku kidendezi wasanga umurwayi wari uhamaze imyaka 38, uramubwira ngo niyikurare buri bw'agende atabanje kuja muri ariya maso. Aba bantu batize ku kidendezi nawe badukurireho. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Abantu bacu bari gukirwa nk'urusimu, ariko uyu munsi turahagaritse aba basimu, turahagaritse aba dayimoni, turahagaritse ibyo bintu byose. Hatoneyemo abasirikare, iki kiganza gituruka ku babuze urubyaro ngo urubahe, iki kiganza gituruka ku babuze urushako ngo urubahe, iki kiganza gituruka ku babuze ngo ubasuze.
umwanya nongeye kwegera imbere yanyu tugiye kuganira ku by'umwuka wera ku magambo y'Imana yadushizemo uyu munsi kugira ngo tuyaganireho. Haleluya. Mana nkuko wafashaga basogokuruza aye natkuza dufasha aye ngo niko natwe ko natkuza dufasha Mumyakiri mbere aye umuyaga wishu Mana we ura uturinda uzatubera ubuturo we udashiri oh uzatubera mana aye mana we udashiri teka imyaka inyaba kwiringiraga Haleluya Nitwifuza onde we onde mu Utugufite mana Mana we onde mu rejezi Imisozi itararemwa we Isitarabumbwa Akera kose Tuko wahoze Mana we uhereye kera kose Uruko wahoze Imyaka igihumbi mana Agabariya nanjye abari kuzamfasha Abari kuzandengera nimura n'ibigeragezo Abari kuzabana nanjye nimura n'ibingore Haleluya Reka mbabwire ko nta muntu wisunze Imana ngo nukuri ngaburi gisubizo Niyo mpamvu uyu muririmbyi yavuze atya aravuga ngo kera bakwiringiraga ngo bari mu mahoro ngo nukuri nanjye ngufite ngo namenye ko nanjye ngufite ngo nukuri nanjye ngo ntabwo nshobora Uyu munsi wa none tugira icyo duhitamo. Haleluya. Haleluya. Buri wese uranga nagira icyo ahitamo. Imana muri iyi minsi yarambwiye ngo nze ndabwira abantu ngo nzabwira Ntabwo turi bamwe ntabwo bagendamo nk'uko bikwiriye ntabwo bakagendamo neza ntabwo bitwara nk'uko bagagombye kwitwara mureke tureke kwihisha Imana Imana yadushaka ikatubura Imana yadushaka ikatubura haleluya kandi ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese adakora iki Imana yatanze umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo hagire icyo iramira ku buzima bwacu kugira ngo hagire byibura ngo buce kabiri ku buzima bwacu haleluya ariko abantu banze kubiha agaciro banze guha agaciro ubuntu bw'Imana ya umuntu abe
ari mu masengesho, uyu munsi akaba ari mu bavugabutumwa, uyu munsi akaba ari hariya ari mu bahanuzi. Ariko Imana yagende yashakisha yavuga ati ariko kandebe muhanuzi wanjye, ndebe ukuntu bimeze, dukore dute. Yamushaka ikamubura. Mureke mbabwire, Imana yacu yaremye isi n'ijuru, ishyiramo ibirimo byose, itekereza gushyiramo umuntu. Haleluya! Umwana w'umuntu amubera umwana w'umuntu. Mureke mbabwire, umwana w'umuntu ni mugari, umwana w'umuntu arakomeye, aranagoye kumumenya. Imana yacu itekereza gushyiramo umuntu, imushyiriramo n'ibigomba kumutunga, imushyiriramo n'ibigomba kumubeshaho, ariko umwana w'umuntu ntiyabiha agaciro. Imana yamuhaye umudamu, umudamu ngo babane muri Edeni. Imana ibahereza Edeni yo ngo babemo, ariko Imana irababwira ngo ntago nshaka ko muzarya ku iki giti. Wowe agashaka kugushuka. Waba uri umuririmbyi, kandi urabizi neza ko gukora icyaha ari bibi. Waba uri umuririmbyi, urabizi neza ko kwambara minari bibi. Waba uri umuririmbyi, urabizi neza ko kwisiga ibi bintu by'amatiro guhindura ibara atari byiza. Mureke mbabwire, ariko Satani akaza akakumvisha ko ari bya bindi, ari wa mu adversaria, ari iterambere tugezeho. Mureke mbabwire, ibyo byose Uwiteka ari kubibona akababara, yamara kubibona akarakara, akagira ikibazo, akafuwa, akavuga ati umwana niremeye, umwana narakoye, umwana nashyize mu gakiza, umwana nashyize mu buntu bwanjye. Ni ukubera iki yanga kumva ko iki kintu ari kibi dushobora kumubuza? Ni ukubera iki kintu akora dushobora kumubuza? Ariko bari kwinshi. Muribuka hariya mu itangiriro, Uwiteka Imana ni ukuri abona tuhasome itangiriro gatandatu. Yes. Imana yatubujije kwifatanya n'abanyamahanga, Imana yatubujije kwihindura abatutariho, ariko twaranze turagoma. Mureke mbabwire, si mwewe mwira mwira nuriya wiriya hepfo mbona iriya mu muhanda, niba ari no kumva nirumve. Abantu benshi bari kwirusha Imana, bari kugenda mu nzira zidakwiriye, bari kugenda nk'uko Imana itabagenjeje. Imana irashaka ko tuba abakristo. Ariko muri hano hatagira usinzira, mwihangane tube maso. Ngo nuko ngo Adamu ngo yumva imirindi y'Uwiteka imanutse, ngo yumva imirindi igendagenda muri ya ngobyi, ngo nuko imirindi igendagenda muri ya ngobyi, ngo aratangira arihisha yumvise Uwiteka amanutse ajya kumureba. Haleluya! Ngo nuko Uwiteka Imana ngo aratangira aravuga ati mbese ba bantu nasize muri ya ngobyi barahagana he? Aho hose barihishe. Yewe Adamu we bati ngo numvise imirindi yawe ndihisha. Kubera iki wihisha Adamu? Ni ukubera iki wihisha wa muririmbyi we? Ni ukubera iki wihisha wa muhanuzi we? Ni ukubera iki wihisha wa Adamu? Aramubwira numvise ngo imirindi yawe ngo nuko ngo nihisha. Ngo nuko nagize ubwoba, ngo maze kugira ubwoba, ngo nuko ngo nihisha. Haleluya! Ngo nuko ngo amaze kwihisha, ngo abwira Uwiteka ngo nihisha. Ngo nuko ngo
umuririmbyi niba uri n'umuri
umusozi uhuruhamye niki ushobora kuba warasenze imana niki ushobora kuba warizeye imana ntabwo ushobora kuburara nukuri abagambanyi naho baba ibihumbi n'ibihumbi ntacyo waba turashaka kugendana n'imana by'ukuri haleluya imana hari icyo yadusigarije imana hari icyo yadusigarije hari icyo imana yadusigarije muri iyi si mubyibuke neza hari icyo yashakaga ko icyo twakora hari icyo yashakaga ko dukora mureke rero tuve mu buyobe tuve mu byo turimo tuve iyo turi tureke kwihisha imana duhinduke tugaruke haleluya ndibuka umuhanuzi Eliya Eliya arwana n'abahanuzi ba Bayali kiragiye hariya hasi bajya ku kagezi k'ikereti yaragiye abavunagurizayo arabakubita arabica amaze kubica none harigendera aravuga ati njewe ubu ngubu nta nicyo naba ndi kumwe n'imana ntacyo naba nta nicyo nshobora kuba Eliya nuko ba bandi b'abanyamahanga baratangira baravuga bati ntago bishoboka uyu nguyu umwe adushobore umwami wari uhari nuko aratangira aravuga ati mwe mutegure inkabo mutegure intwaro zanyu uriya tumufate nitumara kumufata tumukubite tumwice natwe ntago bishoboka ko umuntu umwe yatumarira ingabo ngo natwe turyame Eliya ndababwira gukomera ku Imana Imana yacu tubera ku rugamba kandi ikaturwanirira mureke mbabwire ntabwo Imana yacu wayisenze ishobora kuguterera Eliya yamaze kugera ubona bimeze bityo umugabo umwe araza aramubwira ati yewe Eliya we ibintu bimeze bityo none se none bigenda wowe ugiye gupfa ubirarangiye noneho ubu ngubu igihe cyawe kirarangiye yewe usinziriye we kanguka umenye icyo ugomba gukora kugira ngo imana izakwibukireho haleluya nuko Eliya aragenda amaze kugenda nawe aragenda aragenda mu gashamba yiyuririra mu harya ni mu butayu nuko aragenda munsi y'igiti aragenda ariryamira nuko Eliya aragenda ariryamira munsi y'igiti cy'umurotemu nuko amaze kuryama aratangira araramye hejuru ariko mana we ntabwo bishoboka ko njyewe ubwanjye nshobora kwicwa n'abantu ahubwo wowe ufite ububasha njyewe ntabwo nduta abambanjirije ntabwo nsumba abakurambere ntabwo nsumba abakera njyewe ubwanjye ufite ububasha bwo kunyica nkavaho ufite ububasha bwo kwikora iki Eliya nuko ariryamira amaze kubwira imana ati njyewe nshaka kumva haleluya imana imubonye marayika w'uwiteka aragenda musanga ahandi mu giti cy'umurotemu munsi y'igiti nuko Eliya yasinziriye nuko hejuru ye ko ku musego nuko hariho agacuma k'amazi n'umutsima byose ngo byari bite ngo byari biri ku gatarure biteretse aho ngaho nuko marayika w'uwiteka yewe Eliya we kanguka kanguka Eliya urugendo rurakomeje banguka Eliya we ngwino ubanze urye kuko urugendo ruracyakomeje hari igihe wowe ubwawe wicara ukumva waragezeyo hari igihe mu kigeragezo cyawe wowe uryama ugasinzira kandi dayimoni we abakomeje mureke mbabwire iki kigeragezo kikuraje ishinga takambira uwiteka umubwire uti bya bindi byose ndabirambitse njyewe ndabirambitse maze ubwire imana iraza irohereza marayika wo kukurengera wo kuguhereza inkomezi turashaka inkomezi turashaka ibitwongerera imbaraga mu rugendo haleluya abantu benshi bari kwihisha imana kubera kunanirwa haleluya abantu benshi bari kwihisha imana kubera kunanirwa ni gute uri kugera aho uko umunyamahanga yitwaye nawe ukumva ko ariyo fiyeri yawe mbere umukristo yarikwizaga akambara ibimukwiye akambara akisiga neza ariko atahinduye amabara mo hano nasanze harimo abantu bihinduye inzara watujye tuvugisha ukuri abantu bihinduye inzara njyewe ntago nakubwira ko uyu muronko ari uwa gikristo
tujye tuvugisha ukuri ntabwo uyu murongo ari uwa gikristo muhindure mugende nk'abakristo bakwiriye ubu ngubu kano kanya twese twambaye ibitenge ubu dukuyemo ibitenge hariho watambuka tukikanga tukagira ubwoba kandi yambaye sha ndashaka kubabwira ko abantu benshi muri kugenda muri kwihisha ntabwo muri kumenya ibikwiriye umukristo nyawe mumenye abo muri bo mugendane n'imana bikwiriye ubundi bwo uwiteka yimanukire uwiteka agendane natwe ntabwo nzakuhishira nzakubwira nakubonye uri kumva nigeze ejo bundi kuri 29 nari ngiye gukora ikizamini cya egizame nari mfite Musanze mbura n'umudamu yambaye ubusa neza neza ndavuga nti mwana uyu muntu umuhagarike mubwo turi kumwe arambwira ati oya mureke kandi sha yari afite bibiri agiye gusenga ariko yambaye ubusa Kanye.